radio musuhuze cyane kandi nkwifurize gukomeza kugubwa neza nshuti mukunzi awuri hoze ku isoso rongiye kwifuriza kugubwa neza ari nako nkwikaze nk'ibisanzwe muri za gahunda zacu za buri munsi aho twiyemeje kukugezaho inkuru zose nshya n'andi makuru yose masha avugwa mu Rwanda muri Afrika no hanze ya Afrika inkuru zose nshya kandi zicukumbura ngo ubuhanga nahanga uzajya uzisanga umunsi kuwundi wowe icyo usabwa na kindi no gukora kuri sabone cyangwa se subscribe nshuti mukundwa uyu munsi inyemerera twongera tugaruka ku makuru akomeje gutuma benshi bacikururunduguru benshi bakibaza byinshi ku bavandimwe bagaragaye bivugwa yuko ari aba Jeannette Kagame umufasha wa Perezida Republika y'u Rwanda Paul Kagame aya makuru rero amenyekanye mu gihe Jeannette Kagame ari mu ruzinduko mu gihugu cy'u Burundi akimara rero kugera mu gihugu cy'u Burundi yaje kugira amahirwe ahura n'abavandimwe be bagira kuri batatu harimo Yvonne Mururerwa na Liliane aba rero baje kuba bahura nyuma y'imyaka myinshi cyane baraburanye kuko Jeannette Kagame yavuye mu gihugu cy'u Burundi mu myaka myinshi cyane yashize nyuma rero yuko avuye mu gihugu cy'u Burundi yaje guhura n'umukuru w'igihugu cy'u Rwanda uri ubu nyakubahwa Paul Kagame nyuma yo guhura rero birangira bubatse umuryango Jeannette Kagame aba first lady w'u Rwanda rwose nuko aba bavandimwe cyangwa se aba bivugwa yuko ari abavandimwe ba Jeannette Kagame bavukana mu nda imwe biganye amashuri abanza ndetse na yisumbuye mu gihugu cy'u Burundi ku mashuri ya Ecole Centrale Berry hamwe na lycée Vugizo byinshi rero kuri bano bavandimwe ba Jeannette Kagame uyu munsi nibyo nagushakiye mbasha gucukumbura byinshi rwose utigeze ubamenyaho ndetse nibyo wahishwe byose ku bavandimwe ba Prezore ku bavandimwe ba Jeannette Kagame umufasha wa Perezida Republika y'u Rwanda ikaze cyane hano ku isogo Empire makanya rero gato ubundi nkugezeho byinshi kuri inkuru ivuga yuko Jeannette Kagame yahuye n'abavandimwe be biganye amashuri abanza ndetse na yisumbuye mu Burundi gusa ariko baza kuburana ubwo Jeannette Kagame yavaga muri kino gihugu cy'u Burundi hagati y'igihumbi kimwe cyenda mirongo inani n'igihumbi kimwe cyenda mirongo inani na rimwe ikaze cyane kuri isogo Empire ikaze cyane mwise y'amakuru acukumbura mu buhanga kandi utasanga ahandi ariko mbere yuko wenda twinjira muri inkuru tuyinjiremo wenda imbere kambanze ngugezeho gato amateka ya Jeannette Kagame ubashe kumenya inkomoko ye ndetse ubashe no kumenya uko yahuye n'abano bantu cyangwa se niba kuko ari abavandimwe bibanyabo nabyo tubikubwire Jeannette Kagame ubusanzwe yavutse mu gihumbi kimwe cya 1962 ni umugore wa Perezida Paul Kagame Perezida w'u Rwanda Jeannette Kagame rero ubusanzwe azwiho kuba ari we mugore washinze Imbuto Foundation akaba n'umuyobozi mukuru wayo ufite intumbero yo guteza imbere abagore ndetse n'imyigire y'abana b'abakobwa Jeannette Kagame rero ubwo yavukaga mu gihumbi kimwe cya 1962 yavukiye i Burundi yaje kugaruka mu gihugu cye cy'u Rwanda nyuma ya genocide yakorewe abatutsi mu gihumbi kimwe cya 1994 yashakanye rero na Perezida Paul Kagame mu gihumbi kimwe cya 1989 amaze hafi gutyo imyaka 8 avuye i Burundi bakaba rero barabyaranye abana bane aribo Ivan Cyomoro Kagame Andrew Kagame Ian Kagame na Brian Kagame kuva icyo gihe rero yaharaniye kuzamura ubuzima gatozi bw'abanyarwanda bari mu Rwanda cyane cyane ubw'abapfakazi impfubyi n'imiryango itishoboye Jeannette Kagame rero wenda ayo niyo mateka yiwe mu buryo buvunaguye rero natwe tubashije kuyakugezaho Jeannette Kagame rero madamu wa Perezida w'u Rwanda uyu munsi nibwo yongiye kugaragaza ibyishimo nyuma yo guhura n'abanyeshuri biganye mu mwaka wa kane w'amashuri yisumbuye aho bigaga ku ishuri rya lycée Carité Notre Dame mu Burundi ubu rikaba ryarahinduriwe izina rikitwa lycée Vugiza mu mwaka w'igihumbi kimwe cya 1977 kugeza muri 1978 ni mu gihe rero Jeannette Kagame yitabiriye inama yo mu rwego rwo hejuru yiga ku iterambere ry'umugore iri kubera mu gihugu cy'u Burundi Jeannette Kagame rero nyuma yuko amafoto ari kumwe n'abano abanyeshuri biganye amashuri yisumbuye mu mwaka wa kane biga hagati mu gihumbi kimwe cya 1977 n'igihumbi kimwe cya 1978 benshi bakimara kubona Andre benshi bakimara kubona Jeannette Kagame ari kumwe n'abano
bagore batunguye cyane batangira gucikururunduguru bavuga uti se burya kuko Jeannette Kagame agira abavandimwe yego agira abavandimwe ariko abo bavandimwe biwe nago baba mu Rwanda bivuze yuko rero abo bivugwa yuko ari abavandimwe ba Jeannette Kagame aribo abangaba uri kubona ku mafoto ataribo ahubwo ari abanyeshuri ibiganye gusa ariko bari inshuti magara cyane bari bameze nk'abavandimwe ubusanzwe abavandimwe ba Jeannette Kagame batuye mu bihugu bitandukanye by'Iburayi bakorerayo imirimo itandukanye ariko Jeannette Kagame niwe mukuru mu muryango avuka mu uyu munsi rero ndagira ngo nkureho urujijo kuri iyi foto yasakajwe ku mbuga nkoranyambaga bavuga uti aba bagore batatu aribo Yvonne Marorerwa na Liliane ngo nibo bavandimwe ba president nibo bavandimwe ba Jeannette Kagame ababitangaje cyangwa se ababivuze nago aribyo kuko Jeannette Kagame abavandimwe be nago batuye mu gihugu cy'u Burundi benshi rero bavugaga ibingibi bakurikije uburyo ari inshuti magara bakurikije uburyo babanye gusa ariko iyaba ari abavandimwe be bari kuzajya bakurira ingendo za buri munsi mu gihugu cy'u Rwanda bagamije gusura umuvandimwe wabo ariwe Jeannette Kagame uyu munsi rero ibingibi zo nifuzaga yuko twagaruka mu buryo burambuye nyuma yuko bimenyekanye ko Jeannette Kagame yahuye n'abavandimwe be bagera kuri batatu aribo Yvonne Marorerwa na Liliane Jeannette Kagame abafata nk'abavandimwe be bavukana mu nda kuko basangiye akabisi n'agahiye babanye mu bihe bigoye rwose banyuranye mu bihe bikomeye cyane ubu nabo bahindutse abakomeye ubu ngubu nabo nabafasha aba bagabo bakomeye cyane mu gihugu cy'u Burundi nkuko ubibona iyi foto iri kuri screen zawe yafashwe hagati mwaka 1978 imbere y'uko Jeannette Kagame aza mu gihugu cy'u Rwanda nyuma rero yuko aje mu gihugu cy'u Rwanda nago bongeye guhura baratatanye kubera ibibazo by'umutekano byari biri mu Rwanda no mu gihugu cy'abaturanyi cy'u Burundi nyuma rero y'imyaka myinshi irenga 20 ningahe bongeye guhura Jeannette Kagame amwe mu makuru avuga yuko ashobora kongera iminsi azamara hariya I Burundi agamije kugirana ibihe byiza n'abantu bavandimwe be bakaba ari abanyeshuri biganye kera cyane muri za 78 mbere yuko Jeannette Kagame ashakana na Perezida wa Repubulika bakubakana umuryango ukomeye cyane ndagushimiye cyane ibingibi nibyo dufiteho amakuru arambuye ibingibi nibyo twifuzaga yuko natwe twakugezeho mu buryo burambuye nyuma yuko byose bimenyekanye bikamenyekana yuko mu ruzinduko Fast Lady u Rwanda Jeannette Kagame yakoreye mu Burundi yahuye na bamwe mu biganye muri Rese Vugizo ni nyuma rero y'igihe kirekire cyane batabonana habo rero bahuye cyangwa se abo biganye bakaba bari bameze nk'abavandimwe harimo Yvonne Marorerwa Liliane Ruvuka Busa hamwe na Marcel Kabugubugu uyu munsi rero ibingibi nibyo rwose twifuzaga yuko twagarukaho na badamu bahuye na Perezida Kagame baherukanaga kera cyane Jeannette Kagame akiri muto ndetse n'abangaba bahuye nabo bari bakiri bato cyane ndagushimiye komeza ugira ibihe byiza komeza ubana natwe umunsi kubundi ciao ciao.